Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'uno mwanya mfite wo kubabwira ko mbakunda cyane kandi munyemere nabasuza no kuri na mama wanjye. Nta kindi cyanzanya atari kugira ayo mahirwe kuko igihe cyose nashaka kubasuza abasekirite bankuragaho simbona umwanya rwose. Kubera yuko njyewe ndi ntama yari yarazimiye mbivugira ko kuva muri 1991 kugeza ndetse muri 2015 ni narakurikiye umuntu muri politiki ariko ngeze aho ngaho nsanga nari naribeshe. Ariko nuriya wari warabayebeje nawe uzamugereho umubwira asubire mu nzira bira. Ngira ngo birashoboka nawe nta uriya munyarwanda nawe uzamubwire ko bishoboka ko yafata inzira nziza. Wakoze rero. Ariko mu makanya nkivuge kuko maze imyaka 14 icyo kibazo ngifite cyarabuze umuntu n'umwe wagikemura. Ndiho ndubaka mu Kagarama Kicukiro nkaba mfite umuturanyi wanjye witwa Gatete Policarpe wambujije amahoro ndubaka gasenya imyobo y'imisarana kayizana iwanjye nkariha amatike nkagaruka nta n'umwe ugikemuye nagerageje gusaba meya. Reka ikibazo ubwo nacyumvise ariko reka mbaze kugira ngo twihute. Hari uwo waba bakigejejeho? Abameya bo Meya William yarakizi ntacyo yakemuye. Nande wundi? Jire Ndamage ntacyo yakemuye. Okay. Nageze kubavunyi. Warabibabwiye bose dosiye yanjye barayifite. Nageze ku muvunyi witwa Clement ntacyo barakemura. Ejo bundi yambujije gushinga amaborune yurirwa yubaka imisarani mu isambu ryanjye. Okay, reka mwereke uko twagikemura. Uza mu Rwanda uzagaruka ryari? Mu kw'icyenda. Okay. Ndashaka kugishinga abantu bari hano. Hari abantu bashinzwe. Icyo kubona citizenship y'u Rwanda birashoboka. Tu pourrais avoir la nationalité rwandaise, c'est possible. No kubona umugabo w'umunyarwanda niba atarashaka. Murabimvugiye nyakubahwa Président, vous pouvez même trouver un mari rwandais. Kagushimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kubona yarashoboye kwakira impunzi z'abarundi kandi agashobora no kubafasha abakiri bato bakaja mu mashure kandi tusaba yuko mufasha n'abandi kuko ni Burundi bw'ejo. Hanyuma mu mico y'iwacu turatanga inka mugabo uko nk'impunzi mu gihe mu Burundi wacu hazaboneka amahoro nzobatwara i Burundi ndabahinyana. Ama iyo nyana nayise nkoyo bwatsi. Nabaye mu mahanga nize mu Busuwisi ndahakora nakoze imyaka 40. Duhakora tutagira igihugu, duhakora tubebera, duhakora twiga cyane ngo dushobore gutsinda, twagira amahirwe twabona akazi tugakora cyane kugira ngo dushobore kugumana akazi kacu. Mfite ikibazo cy'umuryango cyabatewe na jenoside ya 1994. Twari dutuye mu Nyakabanda aho twasenyewe itariki 9 ntibasiga n'itafari na rimwe. Rero gacaca iza kuburanisha ndabona mbanje kubashimira ko buri muntu wese abazwi icyaha cye cyahari gatozi.
ubu rero nyakubahwa perezida wa repubulika munyemereye twagira ngo tugire ibiganiro ndagira ngo tubanze twumvikane vous allez pouvoir poser des questions murabasha kubaza ibibazo ndetse mutange n'ibitekerezo vous pourrez donner aussi des idées ce que j'aimerais vous proposer kugira ngo tubyaze umusaruro uyu mwanya dufitanye na perezida wa repubulika yacu y'u Rwanda nagira ngo twihe discipline nk'uko abanyarwanda dusanzwe tubizi noneho icyo tugiye gukora turagenda tujya kuri buri ruhande munyemereye nyakubahwa perezida turafata nk'ibibazo cyangwa ibitekerezo bitatu noneho tubareke mube mwabisubiza twongereho n'ibindi buhoro buhoro kugira ngo rero bigende neza kugira ngo twumvikane pour que ça se passe bien on va donner 1 minute à chaque personne qui va se lever 1 minute c'est beaucoup turatanga umunota umwe umunota burya umuntu ashobora kuwucamo ibice bitatu mukavuga uwo muri izina ryanyu mukavuga context y'ikibazo cyanyu noneho mukabaza n'ikibazo cyangwa mukavuga context y'igitekerezo mukanakibaza cyangwa mukagitanga urenza ndamuha utunota tubiri munyemerere kugira ngo bigende neza ndetse habashe kuba ibibazo n'ibitekerezo byinshi ubwo rero ngiye kureba abamfasha turahera muri iki gice on commence de ce côté et puis on va aller se déplacer de ce côté-ci au milieu et puis après de ce côté-là et puis on ira derrière nyuma turajya n'inyuma ubwo rero nagira ngo mbaze hano abari muri iki gice mugire uwo muha ijambo muri iki gice abafite za mikoro mugire uwo muha ijambo muri iki gice abafite mikoro mumfashe twihute bigende neza hari abafite kuri tekinike mudufashe mikoro bigende neza iravuga hariya abandi murebe ko n'izindi zivuga neza kugira ngo bigende neza murakoze ijambo ni ryanyu muvuga izina murakoze nitwa Emmanuel Rubayiza nkaba nturutse mu Busuwisi nyakubahwa perezida twazanye hano n'abantu bavuye mu Busuwisi batari bake tuje kubashimira tuje ibyo mukorera igihugu byose igihugu cyacu kimaze kugera ku bintu bitari bikeya kubera ibitekerezo byiza n'ibikorwa bigaragara n'agaciro mwaduhesheje n'ishema ndetse n'ijambo mwahesheje abanyarwanda bose ari ab'imbere ari n'ab'inyuma ibyo rero kuba nta kibazo dufite gikomeye nuko mu nshingano zose muduha tumaze kumva tukagira natwe kwigira kugira ngo twuzuzanye n'ubutegetsi mutugezaho ibibazo dufite tubishakira ibisubizo ibikomeye gato tukabicisha muri za ambasade tukaba tunafite na minisiteri yacu nayo tuyigezaho ubundi rero ibikomeye ubu ngubu kwari umunsi wo kwishima ibikomeye nimwe twabibaza ariko dufite inzego zisigaye zikomeye bikaba ari isomo twakora muri ibyo byose kugira ngo twishakemo ibisubizo none rero nyakubahwa perezida icyifuzo abo twazanye bavuye mu Busuwisi n'abo twasize inyuma n'inshuti z'u Rwanda kera bajyaga bavuga ko u Rwanda ari Ubusuwisi bwa Afurika
none natwe dusigaye tuvuga ko Ubusuwisi ari u Rwanda rw'i Burayi. Tuzi rero nyakubahwa perezida ko mukunda kugira imirimo myinshi bazana mu Busuwisi, muza kandi mufite n'umwanya muke, ariko tukaba tubasaba kuba utaha mugarutse, ngira ngo hazaba ari nyuma y'amatora, twazahurira hamwe mukabona akanya kugira ngo tuganire, tubone n'ukuntu twakwitura ibi bihugu bihora bidutumira kandi bitwakira neza. Tukaba nyakubahwa tubasabye muzaduha ako kanya. Murakoze. Murakoze rwose numvise hari u Rwanda rwo mu Burayi, niba ari Ubusuwisi sinzi ukuntu babihinduranyije, ndumva ari byiza rwose. Noneho murakoze kuri icyo gitekerezo. Tujye hano hagati abafite za mikoro hano, mumbabarire rero nge ndavuga hano gutya kugira ngo abafite mikoro babegere. Murakoze, mwivuge hanyuma muvuge igitekerezo cyangwa ikibazo cyawe. Nitwa Mukeshimana Claudine, nkaba nje nturutse mu Rwanda. Ntabwo ari ikibazo, ni ukusangiza abavandimwe banjye bagenzi banjye ibyiza by'u Rwanda. Nanjye nabaye hano mu Bubiligi 11 muri diaspora, hanyuma dusubira mu Rwanda jyewe n'umuryango wanjye. Ibyo umubyeyi wacu amaze kutubwira, perezida wacu, ko nabo twajyanye nabo babaye abanyarwanda, rwose nibyo, kuko n'uwo twajyanye n'umunyarwanda kandi akorera u Rwanda, n'umwarimu mu Rwanda nk'uko ari umunyarwanda hano, yari umwarimu hano. Ikindi rero naje ndi kumwe n'itsinda ry'abashoramari, kuko aho nagiye narisanze hari ibintu minisitiri wacu w'urubyiruko yavuze ko hari inzira umuntu ahitamo. Njye nahisemo iyo gukorana n'abandi ndabakorera, nkaba nshinzwe urugaga rw'inganda. Muri make rero icyo nshishikariza bagenzi banjye, turi muri Made in Rwanda, twese hano nabonye hari abadamu, abakobwa beza baberewe. Ndagira ngo ubutaha perezida wacu nagaruka tuzagira umwanya wo kubereka ibyo duhanga, kandi namwe dufite impu nziza cyane, dufite byiza cyane, mushyiremo amafaranga. Nizere ko tuva hano twese twubaka u Rwanda kugira ngo ibyo tukora iwacu tubibone na hano. Murakoze. Urakoze cyane ku gitekerezo cyiza utanze. Noneho nk'uko nabivuze, turahita tujya muri kiriya gice kindi. Murabona ko turi abantu benshi, ndagira ngo buri gice kibanze kibone umuntu ukivugira, noneho kugira ngo bigende neza. Murakoze. Kuri ruriya ruhande mushobora nanone kugira uwo muha mikoro akatugezaho igitekerezo cyangwa ikibazo ashaka kubaza nyakubahwa perezida wa Repubulika. Murakoze. Muraho. I'm a friend of Rwanda. My name is Dr. Patrick Mwamba. I'm a hair transplant surgeon and having a clinic here in Belgium and in Atlanta. So the question I have, I would like really to come and invest in Rwanda to create a clinic of hair transplant, because I'm recognized as the expert for black patients. But what I would like, of course, is to come and invest. But I have a question for Rwanda organization or Rwanda Republic, because we know that we're coming to invest, but sometimes it's not only as a business to earn money, but I would like us to be pioneer in this field, because hair transplant is what we call the baby of medicine. It's the future, the cutting edge technique. So is it a way where Rwanda can invest in plus of what I will bring to create like a research center where we could really be the first to develop this new technology of stem cells? En français, pour ceux qui n'ont pas compris l'anglais, je suis un médecin chirurgien capillaire.
Je suis reconnu dans le monde comme l'expert chez les Noirs. Je voudrais, et je fais déjà des investigations, pour venir ouvrir une clinique au Rwanda pour essayer de desservir l'Afrique. Mais ce que j'aimerais poser comme question aux autorités, c'est de savoir s'ils peuvent aussi non seulement laisser quand on arrive à investir, mais qu'eux puissent aussi investir dans la recherche. Parce que la chirurgie capillaire aujourd'hui est une technologie de pointe qui peut aider même dans la recherche des cellules souches pour traiter même des pathologies hors les cheveux. Parce que ma devise, c'est la calvitie ne doit plus être une fatalité, mais un choix. Merci. abafite impara ngewe ntarimo kubera ko urwanjye ndarukunda abafite impara ibibazo byakemutse muri make n'ibyo navuga niba mwabyumvise neza nyakubahwa perezida munyemereye sinzi habaye ngiye gufata ibindi ariko mbere reka mbanze nshimira aba bagize ibyo bavuga ngira ngo nta bibazo kandi ni byiza niwo muco wacu ntabwo dushaka ibisubizo ntabwo dukunda ibibazo ndabona aba ngaba aba mbere babanje kuvuga abo mu Busuwisi n'abaturutse mu Rwanda kugira ngo icya mbere bo mu Busuwisi rwose nzashakisha amahirwe n'umwanya byatuma mbasura tugahurirayo tukazahurirayo nk'uko duhurira ahandi cyangwa twahuriye hano ibyo ndumva tuzabishakira umwanya kuri icyo ni yari Manuel then Claudine ku by'inganda yavuze ni byiza nagira ngo mushimire kandi ibyo ashaka ko byazamurikwa n'uburyo bwabyo ngira ngo mu buryo busanzwe mu nzego zibishinzwe nawe byo tuzabishyigikira tubone ko byarushaho guteza imbere ku bya Surgeon Patrick Mwamba icya mbere nubwo njye ntaraba client we ariko ubanza ariho bigana amaherezo ni byiza kwiteganyiriza ubwo ariko hari abandi benshi bagomba kuba ababikeneye ariko usibye ababikeneye kuri ubwo buryo ahubwo icyabimugejejeho kubikora nacyo turagishaka uburyo bwo gushobora gukora biriya kuba umuganga cyangwa kugira za tekinoloji zifasha muri byo ubundi mu Rwanda nabyo turabishyigikira tugenda dushora imari mu ikoranabuhanga mu bintu byo guteza imbere ibintu bya science guhera hasi kuzamura kugira ngo mu Rwanda resource ya mbere dufite twebwe uko tubifata ni abantu twifuza kubigisha kubaha ubumenyi ndetse buhambaye ibyo avuga rero ku mpande ebyiri umuntu nkawe turamwifuza rwose hari n'uburyo bumworohereza kugira ngo ashobore kuza gukora mu gihugu ibyo yifuza gukora nka biriya igisigaye ni uko mubaza gusa ngo azaza ryari naho ibindi sinzi niba hari ushobora kumusemurira bicaranye
kugira ngo amenye icyo namushubije. Mu magambo abiri yenda mubwire gatoya. Tu es le bienvenu au Rwanda, d'abord. Le Rwanda soutient ce genre de projet sur 2 axes, sur le développement surtout pour le Rwanda, que les Rwandais aussi puissent devenir médecins comme toi et accomplir ce genre de projet, mais aussi pour des personnes comme vous qui amenez un savoir, eh bien, vous êtes les bienvenus, les portes sont ouvertes. La question qui reste, c'est de savoir quand vous venez. ngira ngo hari abashinzwe ari ishoramari hano ari na minisitiri w'iby'ubuzima. Il y a le ministre de la Santé ici et ceux qui s'occupent aussi. Hari ikindi kibazo ngira ngo muhe mikoro twumve. Je disais que je prévoyais d'aller au mois d'août et maintenant qu'il y a Rwanda Air, peut-être que je prendrai ça. Et nyakubahwa perezida ngo yateganyaga kuza mu kwa munani ngo ariko kubera Rwanda Air ashobora kuza mbere yabo. Mais ça sera très bientôt parce que j'ai déjà quelqu'un, un partenaire avec qui je suis en dialogue. Donc ça sera très très bientôt parce qu'on veut vraiment ouvrir très vite la clinique là-bas. Waraje vuba kuko deja afite umuntu bashaka gukorana hariya wabimufashamo. You are welcome. Bienvenue. Fata ibindi bitatu. Sure. Ya, murakoze. Noneho turajya hari inyuma muri kariya gace mubaze ikibazo cyangwa igitekerezo hariya abafite mikoro mwamfasha tukabikora neza muri discipline yacu. Mbere y'uko ugira icyo uvuga ndagira ngo menyesha abari hano ko ntawe duheza. Niba dufite desk hariya abatabashije kubaza ibibazo byabo, hari desk iri hariya ndetse na email nza kubaha kugira ngo ntihagire usigarana ikibazo. Mutuze rero, reka twumve umuntu bahisemo hariya. Murakoze. Hari umuntu inyuma hariya, ngewe simubona ndi kure. Hari n'umudamu wari uri hano imbere nabo mwibuke. Oya na Aroni. Uriya w'inyuma. Nareba gomwe ariko babaye babiri, so nareba uriya w'inyuma. Hari ufite mikoro inyuma duhe uyu mudamu. Hari ufite mikoro hariya cyangwa mugire vuba mwuka byaramwe. Okay, reka ngo ngaho ni mumuhe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mbaje kubasuhuza. Nge nitwa Mukandori Marie Claire, nkaba ndi mu diaspora wa hano mu Bubiligi. Ndabizi neza ko ngewe ibintu byanjye ni ikibazo, si igisubizo. Ariko mu makanya nkivuge kuko maze imyaka 14 icyo kibazo ngifite, cyarabuze umuntu n'umwe wagikemura. Ndiho ndubaka mu Kagarama Kicukiro, nkaba mfite umuturanyi wanjye witwa Gatete Policarpe wambujije amahoro. Ndubaka agasenya, imyobo y'imisarane akayizana iwanjye, nkariha amatike, nkagaruka nta n'umwe ugikemuye. Nagerageje gusaba meya. Reka ikibazo ubwo nacyumvise, ariko reka mbaze kugira ngo twihute. Hari uwo waba warakigejejeho? Abameya bo Meya William yarakizi, ntacyo yakemuye. Nande wundi? Jire Ndamage ntacyo yakemuye. Okay. Nageze ku bavunyi. Warabibabwiye bose dosiye yanjye barayifite. Nageze ku muvunyi witwa Clement, ntacyo barakemura. Ejo bundi yambujije gushinga amaborune
yurirwa yubaka imisarani mu isambu ryanjye. Okay, reka nkwereke uko twagikemura. Ujya uza mu Rwanda uzagaruka ryari? Mu kw'icyenda. Okay. Ndashaka kugishinga abantu bari hano. Hari abantu bashinzwe. Nugaruka. Twumva umukuru w'igihugu, twumva. Narebaga na Minisitiri w'Ubutabera hano ariko ntabwo biragera mu butabera, reka tubanze tu. Minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo nuza uzamubone aguhe umwanya, hanyuma tuzabikurikiranira ku buryo bwo ari bwo bwose. Murakoze kugira ngo gahunda ikomeze neza. Hari umubyeyi hano nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari yavuze, nawe mumuhe mikoro abashe kutugezaho igitekerezo cyangwa ikibazo ari imbere hano. Mureke tumwumve. Ndabasabye tumwubahe, tumwumve, muvuge izina ryanyu. Kugira ngo dushobore gufata abantu benshi nk'uko ababwiye, hino amagambo bajye ku ngingo. Donc vous allez être bref, comme j'ai pu vous dire, de manière structurelle. Muraho. My name is Hawadem. I'm 33. I'm from Mali, and I'm definitely a friend of Rwanda. His Excellency, I have two simple questions, but before I'd like to give a testimony about what I call my Rwandan adventure, and I will express myself in French, and it will be very brief. J'ai voulu m'exprimer ici aujourd'hui parce que ma première rencontre avec le Rwanda, ça a été à Londres en 2013, lors du Rwanda Day. Donc je voulais vous dire que le Rwanda Day, indépendamment d'un espace de rencontre entre les Rwandais et leurs dirigeants, est aussi un espace d'inspiration pour nous en tant que jeunes Africains. Depuis 2013, j'ai rencontré beaucoup de jeunes Rwandais. Je suis allée 2 fois au Rwanda. La première fois, c'est après avoir entendu le président Kagame parler de son pays avec autant d'engagement, d'amour et d'envie. Et en sortant de la salle, j'avais pris ma décision. C'était en mai et en octobre, j'étais à Kigali. Après ça, je me suis dit, non, ça ne pouvait pas s'arrêter à moi. Il fallait que d'autres jeunes Africains sentent ce que j'ai ressenti, entendent ce que j'ai entendu, voient ce que j'ai vécu. Alors, j'aurais du mal à traduire parce que c'est long. Juste, je vais synthétiser déjà ce que vous êtes du Mali, c'est ce que j'ai bien compris. D'accord. Nyakubahwa Perezida aratubwira ko ari uwo muri Mali, akavuga ko yagiye mu Rwanda kabiri niba nanumvise neza. Ubwa mbere yaje muri Rwanda Day muri 2013, yumva abona ukuntu abanyarwanda bakunze u Rwanda rwabo, bimutera ishema, yumva n'amagambo yanyu ku buryo byamuhaye icyifuzo cyo kujya mu Rwanda ajyayo kabiri. Maintenant, je vais vous demander de pouvoir synthétiser si vous avez une question. Je vais juste terminer en disant que justement, après octobre, en décembre, on était 400 jeunes africains de 40 pays différents à Kigali. Ngo bagiye ari abanyafrika, abana b'abanyafrika 400 mu Rwanda. Uvuze muri octobre, novembre, mu kwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 11 ku mwaka ushize, l'année passée, je suppose. C'était en 2013. En 2013. Voilà. Ta question maintenant. Donc oui, c'était juste pour dire effectivement que suite à cela, nous avons pris des modèles et des exemples au Rwanda. Nous avons initié au Umuganda Africa.
dans 4 pays africains. Alors, tu vas m'aider pour que je... Hein? Nyuma yaho bafashe igitekerezo cy'umuganda bakijyana iwabo niyo mpamvu bamushe 4 pays. Bakise umuganda Africa. So in 4th country, in Senegal, Guinea, Mali, and Côte d'Ivoire. Rwanda Day is not only a space for a meeting between Rwanda and entrepreneurs, it's also a space of inspiration for us as African youth. We are working in your path. It's a very good place for us to take in your leadership. So this is what I wanted to say here today. Je vais te remercier. J'ai juste une question. Alors, tu poses la question. Je suis vraiment désolée. Il fallait que j'exprime cela. On va écouter ta question et merci pour l'introduction et cette chaleur que tu nous accordes. Maintenant, la question. So I have just one question. How can I do as a non-Rwandan, not married to a Rwandan, no parents Rwandan, no Rwandan children, how can I do to have a Rwandan passport? And why not? Thank you, and maybe a diplomatic passport. And Dagushimira, je te remercie. Just to finish, I'm sorry, just 2 words. We are fighting today for a visa-free Africa, and in the African Union, you are, I think, today a great leader. So, what are you doing today to inspire other African head of states to take the example of Rwanda in a first step to give access only to all Africans to their country by taking the visa at the borders, and to, at a second level, to have a country free of visa for us Africans. Thank you very much. Merci beaucoup. Merci beaucoup. I take this? I go with this? Yeah, okay, reka wenda ibingibi ikibazo cya Marie Claire cyo twakirangije. Then ku bya Marie nagira ngo amenye ko mu by'ukuri u Rwanda nicyo gihugu cya mbere kuvaniraho requirement ya visa ku banyafurika bose. Donc le Rwanda est le premier pays qui a enlevé enfin, qui a donné les facilités de visa pour tous les Africains. Voilà. Sinzi ni uko yaje byagenze bite, hari aho yagombye kujya gusaba visa cyangwa? Comment tu es venu? Est-ce que tu as dû demander le visa? Tu peux répondre en anglais comme ça. Baza mu Rwanda magana ane baje. Quand vous êtes venu à 400. Yes, I took a visa at the Rwanda embassy in Paris. Thank you, Mr. Kabale. Yeah, but you didn't have to. I know I didn't have to. Yes, yeah. because, but I take a long period visa. Sure. So, yafashe visa anyuze mu embassy y'u Rwanda mu Bufaransa, ariko ntibyari ngombwa. Ubundi cyajya gukora, ariko hari ubwo indege airlines ziruhanya babona udafite visa bakibwira ko batari bukwemerera aho ujya. Yes. Ariko ubundi bo bamaze kubimenya bose ko iyo uza mu Rwanda uri umunyafurika visa uyibonera ku kibuga mu Rwanda iyo hageze ntabwo. This is what we did for the youth, the young people who came in Rwanda in December. They came at the frontier and at the airport and they took the visa. Very good. So, gukora ibyo rero nuko byari ngombwa twe twumvaga ariko bikuriye kumera. Icya kabiri byari no gutinyura wenda n'abandi banyafurika bibwira ko uhaye abanyafurika bandi visa harimo ibibazo.
twagira ngo tunerekane ko nta bibazo birimo. Urugero twatangaga rero byari kugira ngo n'abandi banyafurika kandi harimo benshi bamaze kubikora ubu ngubu. C'était nécessaire et surtout c'était pour donner l'exemple aux autres Africains pour ouvrir les portes et beaucoup d'Africains maintenant se sont inspirés de cela. D'accord? Icyo kubona citizenship y'u Rwanda birashoboka. Tu pourrais avoir la nationalité rwandaise, c'est possible. No kubona umugabo w'umunyarwanda niba atarashaka. Murabimvugiye nyakubahwa Président, vous pouvez même trouver un mari rwandais. Niba atarashaka nabyo birashoboka. Niba atarashaka birashoboka nabyo. Si tu n'as pas encore d'épouse, c'est too late. Ariko niba twumvikane. Hari uburyo bundi bwinshi bishobokamo, ntabwo ugomba kuba warashakanye n'umunyarwanda. Iteka hari izindi mpamvu, ibyongera ngo niyegera abashinzwe ubwo buryo mu gihugu cyacu bashobora kumubwira inzira anyuramo. Birashoboka hari abanyamahanga benshi bamaze kubona citizenship. Donc il y a beaucoup d'étrangers maintenant qui ont obtenu la nationalité rwandaise. Il existe des possibilités. Il faudrait s'approcher auprès des personnes qui s'occupent. Et concrètement, on peut vous donner l'information par après, comme ça. Murakoze, nyakubahwa Perezida. On va... twari twavuze hari inyuma nta ikibazo twakuyeyo. Hari inyuma. Yego, ndabona hari umuntu uhaye undi mikoro hari inyuma. Oya, bayitanze. Okay, hari umuntu ufite mikoro wambaye ikote ry'umweru hariya. Murakoze, mureke tumwumve mu cyubahiro. Nous allons l'écouter. Hanyuma uze kureba abantu babiri. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Mupenzi Basinyize Veniste i Buruseli mu Bubiligi. Ndashimira nkanatanga ubutumwa. Uriya mudamu n'uyu nguyu. Okay. Hari umuntu uriho ubaza hariya inyuma. Ntabwo tukubona neza, wambaye jya mu murongo hagati bakubone neza. Nyakubahwa Perezida akubone neza n'abandi bakubone. Ubundi bakwiye kumushyiraho hano. Ni ngewe babona. Navugaga ko navuze amazina yanjye Mupenzi Basinyize Veniste i Buruseli mu Bubiligi. Navuze ko nshimira nkanatanga ubutumwa. Mufite byinshi nyakubahwa Perezida wa Repubulika byo gushimirwa ntarondora, ariko nkanjye by'umwihariko kuba ndi muri iki cyumba nk'umunyarwanda mu bandi kuri njyewe n'ikuzo, kubera ko urukundo n'urugwiro banyeretse bituruka ku rugero rwiza mubaha, kubera yuko njyewe ndi intama yari yarazimiye. Mbivugira ko kuva muri 1991 kugeza ndetse muri 2015 nari narakurikiye umuntu muri politiki, ariko ngeze aho ngaho nsanga nari naribeshye. Ngaba mbwira izindi ntama nazo zazimiye nkanjye ko zaza mu kiraro kuko hashyushye. Maze gusobanukirwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'umuntu wabaye umunyamakuru kuri Radio Rwanda, nk'umuntu uzi agaciro cy'itangazamakuru, maze kubona kandi ko ibinyamakuru byinshi biri hano hanze akazi bikora ari ako gusebya u Rwanda n'abayobozi, nisunze bamwe tubyumva kimwe bari hano, dushyiraho radiyo yitwa Radio Umubano
gutanga ibiganiro kuri interineti, ibiganiro bikwiriye u Rwanda n'Abanyarwanda. Ngaba ntanga ubutumwa bwo gukangurira Abanyarwanda bose bari hano ndetse na diaspora nyarwanda ya hano mu Bubiligi kugana no kumenyekanisha radiyo Umubano, kuyitabira mu biganiro byubaka igihugu, tukaba ndetse tuzanakorana n'andi maradiyo yo mu gihugu dusangiye uwo murongo wo gukunda igihugu. Murakoze, murakarama. Urakoze ku gitekerezo. Hari umubyeyi hano, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari yavuze ariko yicaye, ndabona muri benshi ndamubuze. N'uyu mudamu wambaye icyatsi niba nibuka neza. N'uyu mugabo nawe. Uyu mudamu n'uyu mugabo turabaha ijambo. Murakoze kumpa ijambo Perezida wa Repubulika, ndanezerewe kubabona uyu munsi. Nitwa Uwizeye Vanessa, ndubatse, mfite abana babiri. Mfite ikibazo cy'umuryango cyabatewe na Jenoside ya 1994. Twari dutuye mu Nyakabanda, aho twasenyewe itariki 9, ntibasiga n'itafari na rimwe. Rero gacaca iza kuburanisha, ndabona mbanje kubashimira ko buri muntu wese abazwa icyaha cye, icyaha ari gatozi. Abo badusenyeye gacaca yabategetse kutwishyura zari ingwe ebyiri zari zasenywe mu Nyakabanda. Noneho abakuru uwari uyoboye gacaca icyo gihe witwa Kabanda yishyuriye umwe, twebwe aratunyanganya. None haragenda no mu gitabo cya gacaca acamo irangiza rubanza, biragaragara mu gitabo. Batwohereje ahantu hose, yaba twandikiye umushinjacyaha mukuru, twoherejwe muri maje, twoherejwe ahantu henshi hanyuranye, ariko icyo kibazo ntibagikemura, ahubwo barongera bakagisubiza hasi. Ubwo rero nkumva ariko ari mwe mwandenganura. Ikindi ni icyifuzo gito mfite, nk'uko turi hano dufasha imiryango yacu, hari minisitiri wavuze ku bashoramari, ariko twebwe imishahara yacu hano ntitwemera gushora imari, ahubwo dukeneye kwiyumva nk'abari muri ya diaspora, tukagera mu Rwanda natwe tukibona muri biriya byiza bihari. Natwe dukeneye kubona amakredi mu buryo mwatunyuzamo muri diaspora, natwe tugashobora kugura ariya mazu meza, natwe tukabaho nk'abandi. Hari umugabo wari uri hano nawe nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari yavuze, mwivuga amazina noneho mubaze ikibazo cyanyu. Ndasaba ko twese twatuza kugira ngo tubashe kumwumva. His Excellency, I am Professor Sobgui here in Belgium. I'm from Cameroon. I studied in Cameroon and I'm working in Europe. But I don't forget where I come from. I have a project with a couple of friends and Rwandese. And the project stemmed from the observation that there were too many patient evacuation towards Europe or US or even India, which is quite disappointing sometimes, given that those patients, when they arrive in hospitals here, is Africans who takes care. And my concern was, how come that we cannot go there and train ours and give those health care to many as possible? I have tried in my own country, and it was very difficult. I have now tried with Rwanda. I'm quite lucky, and I think that everything will stem from Rwanda and spread all over Africa. We have presently a project on mini-invasive surgery, and our aim is within 5 years, and thanks to the Minister of Health for all her support, the University of Rwanda will implement a program to train Rwandan surgeons and the East African
professionals in this field of surgery. And to make it work very concrete, we want to be evaluated every year. And this October in Kigali, in the convention center, the reference, as you know, and I'm so pleased to see that Africa will have such structure, we will be pleased to present to you what are the innovations that Africans are able to do. And this will be yearly. And from here, I wish to seek the support of the Ministry of Infrastructure, since I've heard that Rwanda will be landing in Brussels, because Africans who are physicians in hospital here, there are really many of them behind me, to take them to Kigali, to train people on spot, to treat people and limit patient evacuation. And really, I seek a support and institutional support to be able to achieve this big task. I've heard from the report today that Rwanda is on the way to be our own Singapore. And really, I think that I will support that till my last energy. Thank you. twafata icya gatatu nyakubahwa perezida. Noneho nurangiza hadiya n'ujya inyuma. Reka tujye inyuma hariya. Banza rangizana n'uyu mudamu. N'uyu mubyeyi mumumpere mikoro hano. Ngira ngo ikindi uze kwigira inyuma ubasanye. Yes. Barebe aho b'imbere baragumya badutware mu ntuza. Murakoze. Le micro, s'il vous plaît, le micro. C'est bon. Murakoze, nge banyita Nadia Hervé. Nadia? Hervé. Nkaba mbashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ko mwabashije kuza ahangaha i Buruseli. Ndabashimira n'ibyo mwadukoreye nk'imfubyi z'u Rwanda, cyane cyane ko mwatwitayeho ubwo mwazaga muri graduation yanjye mu Gahozo. Nkambashimira ibyo mugejeje mukora natwe tudafite abaturengera. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'uno mwanya mfite wo kubabwira ko mbakunda cyane kandi munyemere nabasuza n'ukuri na mama wanjye. Nta kindi cyanzanya atari kugira ayo mahirwe, kuko igihe cyose nashaka kubasuza abasekirite bankuragaho simbona umwanya rwose. Onyere muri uriya minisita w'ububanyi bw'u Rwanda n'amahanga arabe kugezaho. Murakoze. Twabanza tugasubiza ibyo ngibyo. Yes. Ku kibazo cyangwa igitekerezo cya Mupenzi Venuste, icya mbere iby'iradiyo ngira ngo abenshi babyiyumviye byavugaga, ubwo ni byiza abantu banyuzaho amakuru bakabibafashamo, ni igitekerezo cyiza, ni igikorwa cyiza. Ibindi yavuze yakanguriraga abantu ko yari yarayobye agaruka mu nzira, ariko n'uriya wari warabayobeje nawe uzamugereho umubwira asubire mu nzira. ngira ngo birashoboka, nawe uriya munyarwanda nawe uzamubwire ko bishoboka ko yafata inzira nziza. Wakoze rero. Uwizeye Vanessa, iki kibazo nacyo ndumva gishoboka. Minister wa Justice, icyo kibazo uriya mwana mukirangize. Nyuma hariya igira imbere hano uze umuhe
muretse turaza byawe kubikemura hanyuma. Hanyuma icya Professor Sakwe from Cameroon. Ibibazo byinshi ngira ngo biroroshye gukemura ubundi. Iki kibazo kirasa nka cya kindi nabanje kubabwira cy'ikawa. Abantu benshi b'Abanyafurika baje inaha bariga bararangiza amashuri ndetse bagira ubumenyi buhanitse nk'uyu profesa. Ntabwo numva ikibazo cya mbere uko abantu bakwiriye kuba bananirwa gusubira iwabo, ariko abantu kudasubira iwabo biri ku mpande ebyiri. Iyo bamaze kugera kuri ubwo bumenyi, ikibazo cya mbere cyo nyakuri ngira ngo yavugaga ari nubwo bishingira ku bihugu nyine bidashyiraho ubwo buryo buzana abantu babwo bashobora kubukorera ibintu byiza. Ibikunze kuba, ariko nabyo bishobora guhinduka. Ariko nagira ngo mvuge ko mu Rwanda twebwe usibye n'Abanyarwanda bashaka gutaha n'abanyamahanga b'Abanyafurika bashaka kuza n'abandi abaribo bose bashaka kuza gukora mu Rwanda, baraza tukabakira tukabashyiriraho uburyo. Tous ceux qui veulent venir au Rwanda sont les bienvenus, que ce soit les Rwandais, que ce soit des gens qui viennent de l'extérieur, donc des étrangers, ils sont les bienvenus, ils viennent et on leur met de bonnes conditions pour les accueillir. Ndetse bakanadufasha kubera ko turiho dushora imari mu kubaka izi nzego no kubaka ubushobozi muri technology no gushyigikira innovations. Iyo baje badufasha tuvuge nko kubaka amavuriro bashobora gukoreramo ibintu bihambaye. Iyo baje badufasha kubikora kuko nabyo turifuza kubigeraho. Donc quand les personnes viennent de l'étranger, évidemment, ils nous aident aussi parce que le Rwanda est en train d'investir au niveau de différentes infrastructures. Et donc, les gens qui viennent de l'extérieur nous apportent aussi leur savoir de façon à ce que le Rwanda aussi puisse se construire. Icyo gihe bikagabanya ba bantu tugomba kohereza hanze b'abarwayi bajya mu Buhinde bajya mu bindi bihugu, bituma tugabanya uwo mubare noneho bagakorera aho ngaho. Par exemple, au niveau de la santé, ça permet justement de diminuer le nombre de personnes qu'on envoie à l'extérieur et justement, ça permet d'avoir moins de frais vers l'extérieur, si je peux dire ça comme ça. Ariko urwego rwa kabiri narwo hari ubwo ruba urwabo bantu bafite ubwo bumenyi b'Abanyafurika nabo bahitamo kuguma hanze bitanabazamura mu ntera y'ubuzima bwiza, bakaguma bari aho noneho abantu aho bari bakabakoresha nk'abapagasi. Il y a aussi des Africains qui choisissent évidemment de rester à l'extérieur et qui sont exploités, si je peux dire, et qui ont ce savoir qui pourrait amener et ramener en Afrique. Et son Excellence, le Président, encourage ce genre de choses donc pour les Africains aussi de revenir vers chez eux et vers le Rwanda. Rimwe na rimwe bagahitamo gukoreshwa nk'abapagasi bagasagariraho abandi bakajya kuruhuka. Alors souvent, ils choisissent donc de rester dans une position inférieure, donc exploités, et les autres vont se reposer alors qu'ils font le boulot dur, si je peux dire. Bashatse baza mu bihugu, niba adashobora kujya Cameroon, namusezeranya ko genda mutumiye azaze mu Rwanda. Donc, si vous ne pouvez pas aller au Cameroun pour investir, Son Excellence vous invite à venir au Rwanda. Vous êtes les bienvenus.
Yes. ndabona u yashyize Rwanda kandi ruri hafi ya Cameroon kurusha Uburayi. Le Rwanda est plus proche du Cameroun que l'Europe par rapport au Cameroun. Kandi azagira agaciro karenze akafite wenda handi mu buryo bwe. Et ta valeur ajoutée sera valorisée plus que ici ou ailleurs. Rwose nanone minisita wa health ari hano sinzi impamvu atamutahana ahubwo. On ne sait pas si tu es venu déjà avec tes bagages, parce que il y a la ministre de la Santé ici et tu pourrais en effet repartir avec elle. Ikibazo cya uriya mwana wavuze w'imfubyi Louise, minisita wa foreign affairs uze kumureba ibibazo yari afite mufashe kubikemura. Okay? Turajya hari inyuma abafite mikoro mumfashe kugira ngo nta. Ok, il y a une personne là-bas, une dame que je vois en vert à qui on est en train de donner le micro. Madame. Good evening. Le micro, s'il vous plaît, allumez le micro. Mushireho micro tumwumve. Good evening. Good evening, I'm Patricia Dubuc. I have been living in your really nice country in the 90s. And when I came back, one of my essential questions is, as a teacher, how can I teach to the children and to the youth to be peaceful? With my friend Max and my friend Sabine, we thought about this question during 20 years. And we thought about a program, an education program we brought all over the world, in Europe and in Africa. The symbol of the peace we chose is the tree, the trees of peace. 3 schools in Rwanda are favored to bring this program for 3,000 children in the country of Gisenyi. Mr. President, please, how could you help us and all these children to live this program with their teachers? Because they are ready, and children all over the world are our future. Thank you. Okay. Merci, murakoze. Nyakubahwa Perezida, nahinduye umwanya ngiye gufata ibindi bibazo hano inyuma. Hari umuntu. Thank you. Mr. President, my name is Noha Oyam. I come from DRC, so I'm Congolese. I live in Monaco. I have a gift for you, a present. If you allow me, maybe somebody of your security can pick it up just here. Karen? This gift is to thank you for everything you are achieving in Rwanda, especially in the domain of security, business, and the role of the women in the society. I am a handbag designer, and this is actually my creations that I'm offering to you and to the First Lady of Rwanda.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. hari undi dufite hano nyakubahwa perezida mikoro hano. Your Excellency, Mr. President, jewe amazina yanjye banyita Patrice Shema, nkaba ndi umuyobozi wa diaspora ya London. Impamvu ndi mpagaze hano kubera yuko nshaka kugushimira kuba waradukoreye igikorwa cyo kutuzanira Rwanda Air muri London. Icyo gikorwa kigiye gutuma tourism hagati y'u Rwanda na United Kingdom rukarushaho kumenyekana na cya giciro cya gorilla cyonyine kuba cyarazamutse, ariko ukaba waraduhaye even the big five. The big five inyamaswa ziri muri Akagera bagashobora no kubonaho alternative, tukagira na promotion hagati ya UK hamwe n'u Rwanda. Icyambere na mbere ubu ngubu Rwanda Air igiye gufungura ikintu bita opportunities, kubera ubu ngubu mu Bwongereza dufite utubazo twa Brexit. So muri ubwo buryo bizatuma agribusiness iba promoted cyane cyane, dore ko na East African foods za kwinjira mu gihugu cya UK. Ubu ngubu tukaba twaratangiye na Rwanda Challenge Marathon muri Eastern Province i Rwamagana, nkajyayo nkabajyana aba tourists. Nanone ubu ngubu tujya kuzakomeza every year, buri mwaka. Icyambere ndashaka gushimira yuko ikintu cya creative industries na made in Rwanda products ni ikintu kihambaye, kandi urakoze cyane kuba washoboye to create more opportunities kuri talents n'urubyiruko rwacu, kandi Imana gushime. Nyakubahwa perezida, twagira ngo dufate ibindi bibazo bibiri hano inyuma, noneho turebe ukuntu hano mubyeyi, hari umubyeyi uri hano, kamera za mwerekana. Nyakubahwa Perezida, nitwa Jacqueline Karekezi, mba muri diaspora yo muri Swiss. Nzanywe no gushima, nzanywe no gutanga ubuhamya, yenda bwagira icyo bumarira abanyarwanda bari aha ngaha, cyane cyane urubyiruko, kuri inspiration. Ndumva ntashobora kugenda ntatanze iyo partage, ishobora kugira akamaro. Nk'uko nabivuzwe, ye nabaye mu mahanga, nize mu Busuwisi, ndahakora, nakoze imyaka 40. Duhakora tutagira igihugu, duhakora tubebera, duhakora twiga cyane ngo dushobore gutsinda, twagira amahirwe twabona akazi tugakora cyane kugira ngo dushobore kugumana akazi kacu. Kugeza icyo gihe kubebera twakomeje kubebera, yaje kudukomerera dutangiye kubyara abana bacu bajya kwiga mu myaka mito, bakabita abirabura, bikaturushya kubabwira ko kumwirabura si icyaha, kuko nta gihugu twari dufite. Byatubereye ikibazo, ariko twashoboye kwisuganya n'abandi banyarwanda bake, dukora itorero ryacu turyitwa ko ari rwo Rwanda rwacu, kugira ngo abana hamwe babatutse ngo nabirabura, byibura yumve yuko kuba umwirabura ntabwo ari icyaha. Barabebera nabo, ariko nyuma yaho mwashoboye guboza igihugu. Ubu ngubu uyu munsi wa none ba bandi babeberaga abana bacu, uyu munsi
ntawe ukibabaza ngo muturuka hehe, bafite ishema ryo kwitwa abanyarwanda. Natwe rero barambwira gusoza ariko bambabarire, hari ubuhamya nshaka gutanga, nshaka ngenera abanyarwanda cyane cyane urubyiruko. Nababwiye ko nakoze imyaka 40 muri Suisse, ubu naratashye ndi mu Rwanda. Mwatubwiye yuko tugomba guhaha tukajyana mu Rwanda. Rero mu Rwanda nimuhaguruke, hakozwe byinshi, ariko ino muri bino bihugu byose byarakozwe, ariko mu Rwanda ni vierge. Nimuhaguruke, mwarize, mufite ibitekerezo, muze mu Rwanda mwinvestise. Tumuha amashyi, murakoze mubyeyi, murakoze cyane, murakagira Imana. Sindarangiza, ndashaka kubabwira yuko uyu munsi wa none hamwe na bagenzi banjye twashinze uruganda rukora ibikoresho bya laboratoire. Mwarize, muzi ubwenge, nimuze mu Rwanda. Hari ubuyobozi bwiza, hari umutekano, hari RDB ituyobora. Murakoze. Nyakubahwa Perezida, ndumva twasubiza ibyo bibazo, nyuma yenda nkongeraho ikindi kimwe, nuko murakoze. Ndabona atari na byinshi, kimwe ni icy'abarimu bashaka kwigisha iby'amahoro bashingiye ku bimenyetso by'ibiti. Ibyo ndumva icyo twakora ni ukubashyira hamwe na Minisiteri yacu y'Uburezi. Ndumva nta ibintu byo kwiga no kwigisha iteka ni ibintu dushyigikiye, n'ibyo byo kwigisha amahoro nabyo turabishyigikiye. Ngira ngo aho bari cyangwa ambassador wazadufasha, bashoboye kureba ambassador yabashyira hamwe n'abantu. Si vous pouvez donc vous adresser à l'ambassade, l'ambassade pourra vous connecter aux personnes appropriées. Baturuka hehe? Baturuka hano mu Bubiligi? Je crois que ndakeka ko baba baturuka mu Busuwisi, ntabwo nabyumvise. Bamuhe mikoro atubwire. Natubwire uwo muntu ko ntabwo nabyumvise. I'm from Belgium. Oh. Okay. Yeah, I'm a teacher here. I'm used to teach to teacher. That's why we built this program to educate the youth all over the world to peace and to live in peace. So do you mind getting in touch with our ambassador at the embassy, and then the connection would be made? Okay. Thank you. Thank you. Thanks a lot. Good. Ibya Nora nawe uba Monaco, waduhaye igihembo, wakoze cyane, ariko n'ibi bintu ukora uzabigeze no muri Afurika nyine, cyane mu Rwanda ndagutumiye rwose uzabi. Alors que tu puisses amener aussi ton art au Rwanda. Et merci. Shema yashimiraga, yanavugaga ibishoboka wa London, umukuru wa London community ku bya tourism. Ndumva yabivuze neza. Icyangombwa habonetse amahirwe, reka tuyakoreshe turebe ko abakerarugendo ari abava mu Bwongereza cyangwa n'ahandi mu Burayi bakajya baza ari benshi mu Rwanda. Jacqueline
Karekezi ngira ngo nawe ibyo yavuze byumvikanye ndumva ntacyo mfite na kongera. Nyakubahwa Perezida muranyemerera nongereho Sure. turongeraho turahera ku bantu bo hakurya hari inyuma abafite mikoro nimumfashe rwose nimumfashe dufate nk'ibindi bibazo bibiri cyangwa ibitekerezo bibiri nta muntu mbona ufite mikoro hariya hari okay. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mpagaze hano ngushimira kwanza ku byo wadukoreye byose. Nongeye kubaza nashaka kubaza ibyerekeye justement kuba wadufasha kubona kredi abantu babino ba diaspora kudufasha kugira ngo ukuntu twabona uko badufasha kugira ngo tubone kredi yo kugira ngo twubake tubona aho tuba kuko twabaye mu mahanga cyane dukora hano mu Bubiligi ariko mu myaka ngezemo ngiye ndashaje ndashaka gutaha ariko ngataha njya kuba hehe nta nzu mfite kuko hano turakora cyane tukariharuraye ariko nta mafaranga dusigana nayo kugira ngo dushobore kujya kuinvestisa iwacu. Njyewe nakuriye mu mahanga ntagira iwacu none twabonye igihugu twifuza gutaha dushaje tugasahira iwacu kugira ngo batazajya ushyira muri za maison de repos hano i Buraya. None niba mwabidufashamo murakoze cyane murakoze. Avuze ko witwa nde? Njyewe banyita mama Jetu nitwa Kagoyire Murengeranka. Kagoyire? Oui. Niryo ryoroshye kumvikana. Okay, merci. Tugena hariya hakurya nanone hari ababyeyi mbona babiri hariya abandi mumfashe tubashe kumva umubyeyi. Haracyari urusaku ntabwo twakumvikana. Umubyeyi ijambo ni iryanyu. Nitwa Anosiata Umugiraneza Kibezi. Nkaba mbanza kushimira perezida wacu ngo yarakoze cyane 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 yaduhaye igihugu aratwubakira aduha kugira ishyaka n'ishema. None nashaka kumubwira ikintu kimwe. Ababyeyi banjye bahunze muri 59 baraguze imirima muri 56 iwacu bahungutse muri 96. Mubyeyi nkubaze ni igitekerezo cyangwa ni ikibazo? Ni ikibazo. Noneho mbere yo kutubwira amateka tubwira ikibazo cyawe rwose biratworohera Nyakubahwa Perezida wa Repubulika abashe kugusubiza ikibazo cyawe ku neza. Murakoze. Ikibazo cyanjye nuko badushubije ibintu byacu muri 96 muri 2002 barabitwaka. Mama niwe wabiburanaga none yarapfuye. Ngewe nasubiyeyo baranyakira njya ahantu hose bakambwira ngo turabizi ko ibintu ari ibyanyu. Mfite n'ibipapuro byose ariko bakambwira iteka ihangane. Bimaze imyaka 20. Uyu mwaka barampamagaye njyayo mu kwezi kwa 2. Bande? Meya wo mu Ruhengeri muri Musanze. Nabonanye n'abakuru bose bakambwira ngo ni nihangane
namaze amezi abiri yaguhamagaye kukubwira kwihangana gusa bampamagaye ngo nze kwandikisha ubutaka bw'ababyeyi banjye mfite ibipapuro byose ngezeyo barambwira ngo ni nihangane okay reka mvuge ko wazagaruka ukanyura mu buryo nyabwo abantu hano abayobozi bahari cyangwa na embassy ubwayo uri uwo mu Bubiligi hano mba mu Bubiligi nagiye no kwa ambasaderi uzageyo azaguha ibaruha uyizanire minisitiri muri local government bagufashe gukurikirana ibyo bintu bazakorana n'abo ubutabera bamenye ikibazo aho kiri murakoze cyane twongere duhe abantu hariya mikoro n'uwa mbere wabajije reka ngende mbyihutisha Kagoyire nawe ageze mu embassy bashobora kumugira inama y'inzira yafata kugira ngo afashwe nabyo ari azakora nyakubahwa perezida wa repubulika munyemere dufate abantu babiri maze tube twasoza umubyeyi hanyuma n'undi muntu nyakubahwa perezida wa repubulika ndabashimira cyane kuba mwadusuye kandi mukaba mwarahaye umunyarwanda wese kureshya witwa nde nitwa Umugiraneza Rose umugabo wanjye yapfuye mbere ya jenoside ho gato banyicira n'abana nsigarana umwana mutoya mpita nzino kubera ko numvaga nta mu mutwe ngifite mu Rwanda nahazinzwe ngeze aha kubera ibibazo ngurisha inzu umugabo yaransigiye vuba kugira ngo nshobore kumbaho hano nyigurisha umuntu wari umutegetsi mu mujyi wa Kigali mu cyumweru kimwe yariguzwe twemeranya amafaranga ninde ni Mutsindashyaka Theoneste nuko twemeranya amafaranga vuba mureke twumve neza murakoze ntabwo nari nzi ko ibintu bimeze inzu yari mu mujyi hari hafi yo kwa Rando ahantu yubatse hoteli wagurishije inzu yawe Mutsindashyaka Theoneste ntabwo yakwishyuye yampaye amafaranga make yabwiye umuntu ngo ayampe yaguhaye ku ijana yaguhaye angahe kujanisha yampaye nk'ibihumbi bibiri ndavuga kujanisha ku ijana yampaye nka 20 ku ijana wi andi arayagumana sorode ntayo nigeze mbona nyakubahwa na telefona ati mwari mufite imyenda muri finance nasigaranye ibibazo kubera parcelle kubera inzu yawe ubu nirwa nyishyura nanjye ngira ngo nibyo nyuma ndabaza umukontabule ambwira ntabwo yakwishyurira atabikubwiye ariko ntabwo ari byo nyuma nta nubwo yari akinyitaba nabaje umukontabule arambwira ikibazo cyawe urashaka ko bigenda bite ndashaka ko ampa sorode y'amafaranga atigezamo uza mu Rwanda cyangwa subiza uza mu Rwanda kenshi uza mu Rwanda kenshi nahita naraje nzanywe no naraje nishyuye itike twumvikane ubutumwa bwawe turabugutwarira aho ari agomba kuba afite amafaranga yo kukwishyura murakoze cyane muraho umugisha twumva umuntu umwe twabituma minisita uri hehe ari minisita urebana n'iby'ubutabera hano
twumva umuntu umwe munyemereye nyakubahwa perezida twari twateganyije ko hari desk hariya ku bindi bibazo byose abantu baba bafite kubera ko hari umuntu hariya wagumye ndareba yambaye ni ibendera ni iryahe ni iry'u Burundi ni he yagumye abaza mumuhe twumve byose ariko twumvikane ariko ntututware muri politike z'i Burundi ubaze tu pourrais Allô. aussi faire bref s'il te plaît en te remerciant le micro s'il vous plaît le micro ne fonctionne pas Allô Voilà. Yego buri sawa murakoze jewe nitwa Adrien Rugambarara mba muri Hollande hanyuma cyatumye mpaguruka nashaka kubashimira ko jewe ndi umugenzi w'abarundi mubonye n'inyambaro nyambaye murabona ko ngunda abanyarwanda cyane nashaka gushimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kubona yarashoboye kwakira impunzi z'abarundi kandi agashobora no kubafasha abakiri bato bakaja mu mashure kandi tusaba yuko mufasha n'abandi kuko ni Burundi bw'ejo. Hanyuma mu mico y'iwacu turatanga inka mugabo uko nk'impunzi mu gihe mu Burundi wacu hazaboneka amahoro nzobatwara i Burundi ndabaha inyana. Iyo nyana nayise nkoyo bwatsi. Hanyuma nashaka kubashimira bivuye ku mutima ku bwitonzi mugira muravye abantu bo mu gihugu mubana hafi mu Burundi bagenda ku mipaka bagakoronga ngo bazobamesa. Mwarashoboye kwihangana turabibashimiye cyane. Ikibazo kimwe mfise nashaka kubabaza ku bijanye na East African kuko uravye Union Européenne yarafatiye ibihano u Burundi. None muri East African hageze ikibazo ku Burundi ko mukora ko mugasha. Murakoze. Nyakubahwa Perezida munyemereye twafata ikindi kimwe. Reba hano hariya. Mikro dufite hariya. Ariko kubya Rugambarara ibya East Africa na Europe navuze ko ntari bujye muri politiki z'i Burundi ntabwo nirirwa nkitwaraho umwanya ngisubiza dufata undi. Duha umuntu mikoro hariya muri kariya gace hariya nkeneye mikoro abandi ndabizi ko mwese mwifuza kugira icyo muvuga ariko dore icyo nagira ngo mbemerere turumvikana mureke tubanze twumvikane sibyo tubanze twumvikane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye igihe none nagira ngo mbabwire twumvikane hariya mubishoboye turagira ngo twabashyiriye desk hariya ndetse hari na email ngira ngo mbahe ngo Rwanda Day Belgique 2017@gmail.com Rwanda Day Belgique 2017@gmail.com